wamaze igihe kinini wicaye ku ntebe iyo bukene ari kuranga uyicaramo nk'umutunzi wowe n'urubyaro rwawe nka ruhenyu wakavuna ingagizi bibavuna mwibanga kubibahura kumenera icyuya agaciro kawe byakugize incungu y'ubuzima bwawe wihangana byababereye umwambaro kandi ari benshi mwabereye urugero igisere cyanyu cyabaremeye ishusho y'ubuzima butuma tugomba kububaha urukundo rwuje urugwiro kandi rwigisha imbaga mu mibereho iteye ubwuzu gusa itarimo ubukungu ni kubanye nwa kandi nimwashwanye ni ubutsinzi bukomeye guhuza imbaraga no muri bike icyorezo cyaraje kibasiga muhagaze ku nguma n'ingaruka zacyo nticyakoma mu nkokora umurava wanyu gutumbira neza gusa biba marimo kumenera icyuya agaciro kawe byakugize incungu y'ubuzima bwawe wihangana byaba ari benshi mwabereye urugero igisere cyanyu cyabaremeye ishusho y'ubuzima butuma tugomba kububaha kubura umupakasi ukishaka mu bushobozi kubura umuntu umwe ugahagararira abantu babiri ubumuga bwawe ntibukugira ingaruzwa muheto y'amateka ngo wiyicire imibereho nawe kwizera y'ukuri umuri rusaka no mu mwijima ugakomeza ukamurika nubwo hari ikenewe ko twese dutizwa imbaraga kugira ngo tumenye